What's up, my people? How are you now? My name is KABERA from Rwanda, and here is International Cinema Service of a program of Panis. Rata Juno, urabona ko wezi arimo neza. Ndetse na bwiza arimo neza. Ikirenzeho bose bahagaze neza mu muziki wabo. Ariko iyo ubonye Ariel Wayz, ubundi ni iki kigushinura kuri we? Every time iyo ndebye ayo mata. Toka we, amatako ye se urayarya cyangwa akwishyurira inzu? Shirambireba nkabunze imitima, n'ubundi nibyanungura. Ndabizi neza ufite imitima y'abantu benshi batandukanye, wa Wayz na bwiza ndetse n'abandi. Rata Wayz we, ni iki wabwira Juno? I can do anything. Nyamara waraguswe bya hatari, ahubwo inshuti ndetse n'abavandimwe. Tukube hafi, ndumva ibyo bano Juno Kizigenza aragaterera nzamba mu mpinga ya nzamba. Sinshaka kugenda, ni wowe utuma nuza, wowe utuma nkunda. N'ubundi ibyo wakigira byose uzaba utubwira bizavamo. Ariko aramutse akwanze, ni hehe wajya? Abadasobanukiwe neza iryo jambo tubwiye hejuru, bishatse kuvuga yuko nta mwanga azirukana imihanda agasara n'abandi bose kwamenya. Ariko Juno, ubundi uri iki gituma Wayz agusarira? Okay, sawa, urukundo rwanyu mureke tufate agaterero ka nzamba mu mpinga ya nzamba. Uzambwirire nzamba ngo ndamutaye, byanyu tuzaba tubibara. Reka mbarike njyewe nigende. Hola my people, mwakoze kureba bino video. Video challenge ndimo nziza cyane bita Away ya Juno na Ariel Wayz, iri kuri platform ya Wayz. Mbere umusore mu mutwikire inazamuka imerika ifite miliyoni 5, munayizamure muyitwikire, muhite muri kuri kamera. Sisi kimwe cya mbere, like, comment, share, byabizi urakenewe kandi gasi kiri kintu utibagirwa. Remember to subscribe kandi sabu mukiremere buri kantu kose kagezweho kuri kabera sirize cyenzi za mbere egisi za mbere ni kuri kabera sirize. Turi kumwe, chao chao. Abadasobanukiwe neza iryo jambo tubwiye hejuru, bishatse kuvuga yuko nta mwanga azirukana imihanda agasara n'abandi bose twamenya. Ariko Juno, ubundi uri iki gituma Wayz agusarira?